Shalom shalom, bwoko bw'Imana, nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Muri kumwe nanjye Arsene Ndikumana muri Morning Prayer. Imana ibagire neza mwege mwese mukomeje kubana natwe mu bihe byiza byo gusenga. Imana ibakomeze, Imana ibashigikire, Imana yivange mu byanyu, Imana ikomeze kubiyereka umwe wese uko ayikeneye mu izina rya Yesu Kristo. Iki cyumweru turakomeje gusenga nanone dusangira ijambo ry'Imana. Imana dusize ku mutima kubaganiriza ijambo rivuga ngo nizihe mpamvu zotuma usengana umutima uremye, umutima utekanye. Haleluya. Iyo kenshi abantu tuje imbere y'Imana hari ibintu byinshi tuba twifuza ku Mana. Haba harimo wenda guha Imana icubahiro, gushima Imana, kuramya Imana, ariko nanone hari ibyifuzo tuba dufite. Rero kugira ngo ubashe kumva utekanye nuko urema mu mutima. Haleluya. Ukaza imbere y'Imana n'umutima utuje, n'umutima utarimo gushidikanya, utarimo kwibaza ibintu byinshi. Ndakwibutsa ko Imana ni data, kandi Imana nayo ubwayo yishimira kuduha ibyiza igihe cyose twayisabye. Yesu ashimwe cyane. Iyo dusabye Imana ikintu ikagikora turanezerwa, n'Imana ikanezerwa, kuko tugaruka kuyiha amashimwe, kuyiha icyubahiro kubw'imirimo iba yakoze. Ijambo ry'Imana riratubwira mu gitabo cya Zaburi igice cya 2 umurongo w'8 ngo nsaba nzoguha amahanga azabe umwandu wawe, n'impera z'isi zize zibe ishamvu yawe. Haleluya. Maze gutahura yuko Imana ntabwo iba yifuza gusa kuduha utuntu dusanzwe, utuntu dutonya. Oya, Imana iyo wayinejereje, iyo umutima wawe wanezereje Imana, iyo ubuzima bwawe bunezereje Imana, haleluya, igeraho ikubwira ngo nsaba ngo nzoguha amahanga, haleluya, azaba umwandu wawe. Haleluya. Imana igeraho iguha amahanga, iguha ibintu bikomeye, iguha ibintu biri vast, ibintu byagutse, ibintu binini. Yesu ashimwe cyane. Rero ugomba kurema mu mutima igihe cyose ufashe umwanya wo gusenga. Haleluya. Niba uvuze ngo ngiye gusenga, niba uvuze ngo ngiye kwinginga Imana, haleluya, reka umutima wawe utuze, reka umutima wawe stable, wumve yuko Imana ugiye gusaba ni Imana nayo ubwayo yifuza kuduha. Haleluya. Kubera ko idutegeka kuyisaba, idutegeka kuyisaba ibyo dukeneye, tuyibwira ibyo dushaka. Haleluya. Gukora n'ukwayo. Twebwe nk'abana b'Imana ni ugusaba Imana tukizera, tukongera tugatuza. Haleluya. Kuko Uwiteka iyo amanutse gukora, iyo amanutse kugusubiza, nta muntu n'umwe ushobora guhagarara imbere y'igisubizo cyawe. Haleluya. Niyo wahishuriye ko hari ikintu cyitambitse imbere y'ibisubizo byawe, urasenga ugahamagara marayika akaza agatabara, ukabona ibisubizo byawe. Haleluya. Rero gira umutima uremye, gira umutima utarimo gushidikanya, kubera ko Uwiteka ahora yiteguye iminsi yose kukugirira neza, kugusubiza. Wibuke ko muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 7 Bibiliya iratwereka ko tugomba gusaba Imana. Haleluya. Tukayisaba, tukayinginga, Imana nayo igakora ibikomeye mu buzima bwacu. Bibiliya ivuga ngo musabe muzohabwa, murondere muzoronka, muramutse muzokingurirwa, kuko usaba wese ahabwa. Haleluya. Haleluya. Urondera aronka, uramutsa yugurirwa. Imana ntiyakubwira ngo uyisabe kandi ititeguye kukwishura. Imana ibashoboze kandi bakomeze mu izina rya Yesu Kristo. Mugire umunsi mwiza. Ndasenga kugira ngo Uwiteka bakomeze kandi abishura amasengesho yanyu. Mwarahezagiwe. Shalom shalom.